Nze nkine chéri wanje umutwe aze umva. Abondaga kuri chat akagira ngo nambaraga neza. Aze muhamagara. Allo? Yeah, bimeze bite chéri? Waza ukansura se? Ndi hano nyine, hano mu mujyi kuri seti nyine hano. Urambona nyine hano ku rugo. Uze ukomange ku gipangu, ndahakurangira neza, igipangu gisa n'umutuku. Sha nyaruka mwana, nyaruka uze unsure. Simbuka simbuka. N'agatike nagashiraho rega, ntago nkenye bikeya. Nje ndakize aha. Uko ubibonaga si none si ubibonaga? Nyaruka nyine, nyaruka nyaruka. Sawa. Okay, kankine kambakine umutwe. Ampamagara undi wa kabiri. Sha uretse. Katari kuyifatara. Yo, chéri wanjye bimeze bite se? Ah, sha ndagukumbuye. Ah, nico gihe mwana kugira ngo uze unsure. Simbuka simbuka mwana, ni hirya gato se agatike ndagashiraho rwose utirirwa uragira ikibazo. Ese ibyo nkize kari byinshi katari bikeya. Ah, simbuka simbuka nyine wasanga n'inkoko iri gusha. Ni ku gipangu cy'umutuku nyine, nyaruka nyaruka uhagera ukomange ndaza kukureba. Sawa. Ah, bikinye umutwe tu. Ko si sha sinzi. Oh, wanjye bimeze bite? Meze neza. Ukuntu wabaye mwiza. Wapi ntabwo nabaye mwiza. Amavuta ni gusiga ugakuye. Ndagukundaga unareba wayobye ugiye kari hano. Nese amavuta ushira kuri noze. Hano ni kwa nyiri byose. Njye ndagukundaga reka. Nukaje urareba ku bintu ku bana. Wayobye sinone waje. Nese ukora ntariwe. Ndi kubona ari wari kukuntu ndi kubona wambaye sinzi. Ah, nose nambaye gute? Arega abakire ariko ariko tubaye. Urebye ukuntu ngukunda. Mukunda nk'imfura imwe gusa. Yo, baby wanjye mbese bite se? Aha, ndi kubona wahamenyesha cyane ariko wabaye mwiza. Wese urinde. Ubwo se wowe urinde? Wowe urinde. Nyine igiki cyawe? Nyine umushiri wanjye. Umushiri wanjye. Inde? Umushiri wanjye. Ubwo se wowe wageze hano gute? Uje gushaka iki muko? Wowe se ubwo waje gushaka iki? Waje gushaka iki? Waje gushaka iki? Ngiye gusubiranamo se. Nese avuze ko ngiye ari chéri wanjye. Wowe uri iki ke? Ngiye ndi chéri we. Uri chéri we se utereta abakobwa babiri? Nyine urebye nawe ukubona ko nyine mwese musa nkaho twahuriye ku rubuga. Ariko ndabakundaga da. Nese kuba udutumiye hano ni inama tujemo. Nese uduhamagara twembi? Nese kuhamagara mwembi. Ariko ukuntu abakobwa nzi ko mujyaga intuza. Impamvu mbahamagaye mwese nari kugira ngo umwe wenda ntabwo yararaza. Nese ya myenda wajyaga wambara wayishize he? Ariko abakire ntabwo tujaga turigora ngo dupanike. Nje nuko nyine yambarira nta. Nese uzi neza ko ugiye guhura n'abashiri wawe kazambaye gutya? Nagatangaye. Undi nk'uyu muntu turi kurwanira umeze gutya. Nese mukora nambaye nabi. Ese nk'ubu uyu wamukundiye iki? Wamukundiye? Nese urebye amafoto nashira kuruze ku mbuga nkoranyambaga. Nawe ntago wamwanga. Nese wowe wamukundiye. Nese wowe wankundiye iki? Ico yankundiye. Nese ko nabonaga uri umusore mwiza w'umusirimu wiyubashye. Ariko namwe rero mukora ndi umusore mubi. Mureba ariko. Uri mwiza ariko imyenda wambara ntago ihuye n'isura yawe. Ariko imyenda niyo igiraga umuntu umukire. Nagatangaye. Njye ndabakundaga rega mwese cyane. Uzadutuzaho. Hasi ku bacuruzi ibipangu ufite i Kigali, i Musanze kari akangari. Arega ntimujye Ese umuntu umeze nkawe wabuze umwenda wo kwambara ngo uzadutuza mu bipangu. Mbese urara hehe? Ndaraga mu mujyi. Ibipangu uvuga ni ibiraro se? Ibiraro si bivuye. Ahubwo sibye ko Musanze umukozi untwaraga n'imodoka yaraba yagiye gufata pose. Mbese kuko wambaye gutya umukozi ugutwara yambaraga? Yambaraga neza. Okay, ubundi njye nange mwankabura nazo. Sinari nzi ko umeze gutya. Kambe ngiye. Yewe ni agatangagura n'ingegera imeze gutya. Muragiye se? Ewe nanjye nari niharijeho. Ari abambaye nk'abanyakigali si nanjye wambaye nk'umunyacaro bura ubwo nari nibonyemo ubusore. Aha bagira abatereta.